Yabaye mutananiwe mba mbahanuriye ubuhanuzi buryoshye. Iyo wubasha Imana ukora mu gihe cy'umwanzi wawe, ugakora no mu gihe cyawe. Abanyumvise haleluya. Ukora mu gihe cy'umwanzi, ugakora no mu gihe. Mureke mpanure, mureke mpanure. Uyu mwaka Imana itanze abana, abantu turi kumwe mu iteraniro n'abadukurikiye, Imana itanze abana. Ndaguhanuriye, mpagaze ku ruhimbi, mpanuriye amahanga, nta muntu upfa mbere yo gupfa. Abirirwa baturoga ni benshi. Nge hari n'umuntu wigeze ambwira ati ndajya mu Bugande kuzana ibirozi ubundi nkwice. Ndamubwira ntuzaze nguhe tike. Mukozi baramubwira bati twebwe tuzaguha 100,000 ariko turaba tuguhaye avance 50,000. Baba barayamuhaye, aragiye abitse munsi y'amatera. Nari mfite ibihe byiza, nari mvuye mu giterane ahantu hitwa Imayange. Akurwanije anyuriye mu barozi, hanyuma abarozi bifashishije umukozi wo mu rugo. Iri joro nugera mu rugo nturye, ariko abantu bibitseho amakuru. Naragiye n'ifiyeri nambaye udukweto twitwa ntiwavumwe Imana itavumye. Aho Imana yadukuye n'aho itugejeje ni ikimenyetso cy'uko hari ahandi izatugeza. Ntabwo amakuba akuraho icyo uzaba cyo, nta byago byegera umugambi, nta mvura inyagira isezerano. Tega amatwi wumve uko bakujugunya kose, kuko batazi aho Imana ihagaze, baguta muri sisiteme y'Imana. Habaye abantu banyumvise batera haleluya. Kangasubiremo, iyo usenze uba uri guhunika, amasengesho arahunikika, amasengesho arabikika. Njyewe nahuye n'ikigeragezo cy'inzara. Nari mfite ibihe byiza, nari mvuye mu giterane ahantu hitwa Imayange. Noneho rero umuhanuzi aranyitegereza ati wi vraiment donc ndibaza amina. Qu'est-ce que c'est amina? Ubwo abiganye nanjye ntibamaze gusaza. Ndashimira mwebwe mwese mwaje gusangirira n'Imana kuri aya meza. Ndanezerewe, nshimye Imana. Birashoboka ko hari abantu baba bambonyeho bwa mbere. Nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umubyeyi, mfite umugabo n'abana 4. Ku izina ry'icubahiro ni Mama Baraka. Ndi umukristo wo mu itorero rya ADEPR, hanyuma ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali, ndi umunyarwandakazi. Ndanezerewe rero kuboneka mu iteraniro ry'abera. Niba hari ikintu kindyohera ni ukuboneka mu iteraniro ry'abera. Mu buzima busanzwe dushobora guhurira hanze ukaba watekereza ko ntazi no kuvuga, ariko niba hari ahantu ngirira umunezero ni mu nzu y'Imana. Twishimiye ubutumire bwanyu. Umushumba wanyu ni inshuti yarenze ubushuti, ubu ni umuvandimwe. Imana imuha umugisha. Nejejwe n'ijambo ryiza nsanze muri kuganira, kugira intumbero, kandi ni byiza kuko umuntu uzi icyo ashaka yirinda gutora icyo abonye. Muranyumvise? Umuntu uzi icyo ashaka yirinda gutora icyo abonye. Hanyuma munyemerere tuganire ijambo Imana ishize ku mutima. Maze iminsi mfite ubutumire bwanyu, birumvikana narasenze. Ni ijambo Imana yampaye riri muri Zaburi 132 ku murongo wa 4, turasoma n'uwa 5. Zaburi 132 umurongo wa 4 ndetse n'uwa 5. Mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye, ariko kubw'umwihariko umugabo Imana yampaye yambwiye ngo mbasuhuze. Mwakire intasho z'umutware. Dusome mu izina rya Yesu. Zaburi 132 umurongo wa 4 aravuze ngo: sinzaha amaso yanjye ibitotsi, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira. Ku murongo wa 5 aravuze ngo: ntarabonera Uwiteka ahantu, ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo. Kadusubiremo. Aravuze ngo: sinzaha amaso yanjye ibitotsi, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira, ntarabonera Uwiteka ahantu, ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti: guhora tuzirikana ineza y'Imana. Duhore tuzirikana ineza y'Imana. Aho Imana yadukuye n'aho itugejeje ni ikimenyetso cy'uko hari ahandi izatugeza. Aba bantu ko batanyumvise, aho Imana yadukuye, aho itugejeje ndetse n'ahandi mbese ni ikimenyetso cy'uko hari n'ahandi izatugeza. Ikumva hari abantu bakeya bakomye amashi, araya nyirapasika yabahagije, ariko araya Imana wakongera ukayakoma. Iyi zaburi aha dusomye, abahanga bavuga ko ni Dawidi wanditse iyi zaburi. Uyu Dawidi yayanditse amaze imyaka 2 ku ngoma. Dawidi amateka ye murayazi. Dawidi ni wa wundi wagize amateka, wavutse mu buryo bugoranye, akurira mu buryo bugoye, ariko ndashimira Imana ko ico uzaba cyo ntaho kijya. Ntabwo amakuba akuraho ico uzaba cyo, nta byago byegera umugambi, nta mvura inyagira isezerano. Aba bantu nshaka ko banyumva we. Nta mvura, nta mvura. Dawidi uyu nguyu ni umuhungu wa Yesayi. Yesayi w'i Betelehemu. Yesayi yaragiye akora icyaha, ajyamana na nyina wa Dawidi. Abahanga bavuga ko nyina wa Dawidi yari indaya kandi izwi. Hanyuma Yesayi aragenda aryamana nawe, amutera inda, havukamo Dawidi. Niyo mpamvu uzasanga hari zaburi Dawidi yanditse ivuga ngo mu byaha niho mama yambyariye. Hanyuma rero Dawidi avutse, ise wa Dawidi atinya guseba, haravuga ngo bimenyekanye ko Ko ari njye wabyaranye n'uyu mugore naba nsebye, ahubwo reka nshakisha amayere yose nasibanganya ibimenyetso murokore. Umuntu asibanganya ibimenyetso by'icyaha ariko amaherezo akazafatwa. Aba bantu barananiwe. Kangasubiremo, umuntu asibanganya ibimenyetso by'icyaha ariko amaherezo akazafatwa. Kamvuga kandi, icyaha ugikinisha ucyita icana, ariko ejo kikazagusuzuguza kikagukura mu bagabo. Kangasubiremo, icyaha umuntu agikora agikinisha acyita icyaha, acyita icyana, ejo kikazamusuzuguza kikamukura mu bagabo. Hanyuma rero se wa Dawidi yanga guseba, aravuga ngo reka mbikore mu ibanga. Aganiriza nyina wa Dawidi aravuga ati wowe humura nzajya ngufasha, ariko ntibizagaragare ko ari njyewe wakubyariye. Bagirana amasezerano. Hanyuma abahanga bagereranya ko Dawidi ari hagati y'imyaka 3 kugera kuri 7. Ise wa Dawidi ntiyubahiriza ibyo yavuganye na nyina wa Dawidi. Nyina wa Dawidi aravuga ati nje n'ubundi narasebye, nawe ngiye gukora ikintu kiratuma aseba. Araza afata Dawidi, arangije araza mujugunyira se. Tega amatwi wumve uko bakujugunya kose, kuko batazi aho Imana ihagaze, baguta muri sisiteme y'Imana. Habaye abantu banyumvise batera haleluya. Nta muntu umenya aho Imana ihagaze, ni Imana irebera hose icyarimwe. Hari igihe abantu bibwira ko bakujugunye, naho bagutaye muri sisiteme. Ntabwo nzavaho Yesu ari ya mbere y'ubuhungiro, nawe ntazambemukira ya mbere y'ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, ya mbere y'ubuhungiro, ya mbere y'ubuhungiro. Amashi ya mbere y'ubuhungiro, abagome bahari ya mbere y'ubuhungiro, ngiye kubyara ya mbere y'ubuhungiro, nabyibutse ngewe ya mbere y'ubuhungiro. Amashi ni kumva amashi. Murekeraho. Hari igitero nkunda vuga ngo nta byago byantera ubwoba, ya mbere y'ubuhungiro, iwe nta mwanzi wese, nta mwanzi wese wamwanga, ya mbere y'ubuhungiro, nta byago byantera ubwoba, ya mbere y'ubuhungiro, iwe nta mwanzi, mwanzi wese wamwanga, ya mbere y'ubuhungiro. Umwami, Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, ya mbere y'ubuhungiro. Uko bakujugunya kose bagutaha Imana ihagaze. Ni Imana. Imana irebera hose icyarimwe, ntabwo iba mu murenge runaka, ntiba mu gihugu runaka, ni Imana irebera hose. Ise wa Dawidi ngo abibone atinya guseba, ahubwo ati reka aka kana kice mu kinyabupfura. Uzi ko dufite abantu bashatse kutwica mu kinyabupfura, ariko turiho ntabwo twapfuye. Bagatega ibinini by'imbeba, yewe we, bakadutegera mu muceri. Rimwe umukozi wanjye bamuhaye amafaranga ngo anyice, hari gushira imyaka 4, amuha amafaranga. Murebe hano, mwarambiwe? Aya muratasangaye, ariko aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero. Twagiye dutinda aho tudakenewe, gasanga abantu batinze muri kabari ngo bari kuvumbara. Yabona umuntu winjiye ati nanjye ndi hano, yaje kuvumba. Ariko twaje gusangira n'Imana, abaje gusangira n'Imana, haleluya. Imana iragabura, ikiza abantu bwaki, ni Imana ikiza umushegero, ni Imana iguha agaciro. Muyikomera amashyi. Abantu bakumvira ubusa bakagenda, ariko Imana ntabwo yumvira abantu bayo ubusa. Mukozi baramubwira bati twebwe tuzaguha 100,000, ariko turaba tuguhaye avance 50,000. Baba barayamuhaye, aragiye abitse munsi y'amatera. Nari mfite ibihe byiza, nari mvuye mu giterane ahantu hitwa Imayange. Noneho rero umuhanuzi aranyitegereza ati wi vraiment donc ndibaza Amina, qu'est-ce que c'est Amina? Ubwo abiganye nanjye ntibamaze gusaza. Uva ati chez Monique, où habite Monique là-bas sur la colline. Qui est-ce? C'est pas. Turi gukururaho. Noneho rero umuhanuzi arambwira ati wowe Satani ababajwe n'ibihe byiza wagiriye imbere y'Imana, akurwanije anyuriye mu barozi, hanyuma abarozi bifashishije umukozi wo mu rugo. Iri joro nugera mu rugo nturye, ariko abantu bibitseho amakuru. Niba hari ibyo Imana yakubwiye, haleluya. Icyambere Imana yacu ntibesha, oya. Icya kabiri gira imbabazi, icya gatatu ijambo yivugiye ubwayo Irakurikirana ibihumbi. Agacu ko guhinduka Kabigaragaraho. Agacu ko guhinduka Kakugaragaraho. Uri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho. Uri Imana yo kwizerwa, Uri uzahoraho. Muhanuzi arambwira ngo iri joro nturye mu rugo, ndataha ntaha mfite amakuru ngo ngere mu rugo, nsanga umukobwa wanjye yateguye nyine. Hanyuma ndamubwira nti ntabwo ndarya. Ati kandi twakwiteguye, ni ntabwo ndarya. Mbona arababaye, ndagenda ndiryamira. Kare rero yarabyutse azi ngo agiye kundogera mu gikoma, atetse amazi arabira. Amazi amaze kubira afata ijagi ashiramo ifu arakoroga, agiye gusuka. Reba hano, amazi arazamuka amufata ukuboko. Iyi Mana tuvuga irashoboye. Ntabwo ndakubwira ngo irashoboye ngo cyangwa ntishoboye, ngo irakora ngo, ntabwo tuyishidikanyaho. Amazi arazamuka aramufata, ndyamye numva aratabaje ati mabuja we, nanjye nitaba ni fiyeri ntikarame ati ndigusha ntinda aje. Umusaraba niwo bendera ryacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo nihutuneshere. Umva igitero nkunda, umva igitero nkunda. Twajyaga dutinya urupfu, Yesu arugirembo urekeraho, kuko amasaha aragiye. Naragiye n'ifiyeri nambaye udukweto twitwa ntiwavuma Imana itavumye. Utwo dukweto turavuga ngo ntawavuma Imana itavumye. Uza agatambara nari nakubisemo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Ndaje nsanze ari gusha. Iyi Mana yacu irakora. Dawidi yaranditse ngo sinzapfa ahubwo nzara. Aravuga ngo mu bihano Imana yampanye ntabwo yashizemo urupfu. Zaburi y'118. Mu bihano byose Imana ntabwo yigeze ishiramo. Niyo mpamvu nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Ndaguhanuriye mpagaze ku ruhimbi, mpanuriye amahanga, nta muntu upfa mbere yo gupfa. Abirirwa baturoga ni benshi. Nge hari n'umuntu wigeze ambwira ati ndajya mu Bugande kuzana ibirozi ubundi nkwice. Ndamubwira ntuzaze nguhe tike. Ubundi gusuzugura abarozi ni uguhangana nabo. Iyo uhanganye n'umurozi ahita acika intege. Iyo umukanuriye amaso ahita acika intege. Burya Satani nawe ni umunyabwoba. Muraho. Hanyuma nahise mubwira ni ibyo wari ugiye gukora Imana yabimbwiye. Ati Imana yabikubwiye? Ati bari bambwiye ngo nkwice, ati bampaye na avance ntari hehe. Ati nyine ni 50,000 ari hariya munsi y'amatera, ntigenda uyizanire. Aragenda arayanzanira, nayo ariyemwe inyama. Naragiye nkatisha iroti nziza, ndarihekenya da, ndamecura, ndavuga nti ibi ni ukubera Imana. Wowe ushaka kurama ihishe mu Mana. Mu Mana harimo ubwihisho. Haleluya! Mu Mana niho honyine twihisha, ibyago bikadushaka bikatubura. Ahandi hose wagaragara, ariko mu Mana iyo tuhihishe ibyago biradushaka bikatubura. Umuntu wese ukorera Imana ahora atungurana. Baravuga bateje azapfa, bakabona urabyaye, bati ntazabyara uwa kabiri, ukabyara uwa kabiri, bati ntazashaka, bagatungurwa no kubona invitation. Umuntu w'Imana aratungura. Zagaruka mba ukuntu umuntu yari agiye kundoga nawe ahinduka umusazi. Narasenze ngo Imana imukize, Imana irambwira ngo hoya, nashatse ko aba ikimenyetso kigirwaho impaka. Turacyari kumwe. Nari ndi ku ijambo rivuga ngo hari abantu bashatse kutwica mu kinyabupfura, ariko ntabwo twapfuye. Ise wa Dawidi afata abana bo ku mugore w'isezerano abohereza ku mashuri. Hari arabarekaje aravuga ati wowe uzaba umugaba w'ingabo, wowe uzaba rirete. Abaturaho ibintu, ariko nubwo ari kubivuga ni umuntu. Arangije areba Dawidi aramubwira ati wowe ibyawe byaranyobeye, ibyawe byaranshanze, cokora nibangire hariya banzanire inkoni, bagushakire n'igikoti, bakwambike ibikweto, ubundi bagushakire udutama tubiri, ubundi uje mu ishyamba kuragira. Umwana utarageza ku myaka 8 kumufata bakamwohereza mu ishyamba. Ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye, izagutabara ititaye aho igusanze, izakuneshereza ititaye ku banzi ufite. Ndafashijwe, ndafashijwe. Igutabara ititaye aho igusanze, ikurokora ititaye ku banzi ufite. Dore ibendera ya Yesu iramani, uyaraja huru yacyo kwatabarabe. Ati yemwe ndaje, ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Ati yemwe ndaje, ndaje, oh ndaje, ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Nubwo intambara iturusha twe gucogora, umva impundu ziravuze haraneshe. Nshuti mwe dukurikire Umucunguzi, tumutumbire twizeye ubutwari. Nubwo intambara iturusha twe gucogora, umva impundu ziravuze haranesheje. Umva dore ibendera ya Yesu iramanitse, uyarasha huru yacu watabara. Dore ingabo za Satani zirakomeye, tudafite umwami Yesu zaduhinda. Ati yemwe ndaje, ndaje, amashi, amashi. Oya yitere ntawe uguhasa, ntawe ukubwiye ngo nyegeza mugenzi wawe, ntakubwiye ngo ngo simbuka karindwi yitere ntawe uguhase. Haleluya. Dawidi bamwohereza mu ishyamba, ariko bari kumwohereza mu mugambi. Intambara zose utagizemo uruhare zizarangira neza. Ageze mu ishyamba ukuboko kwiza kw'Imana kubana nawe, Imana imuhindura umunyembaraga. Dawidi ahinduka umunyamasengesho, arenga urwego rwo kuba umunyamasengesho ahinduka isengesho. Reka nguhanurire, renga urwego rwo kuba umunyamasengesho uhinduke isengesho. Dawidi Imana ivugana nawe imusanga mu butayu. Umva, reka nguhanurire, ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze. Ubutayu ni inzira itugeza mu byo Imana yavuze. Imana iramubwira ngo mwana wa Dawidi ati yeah, ntabwo nari nzi ko ngifite umubyeyi. Imana iti ninjye mubyeyi wabo bataye, ninjye utoragura uwo bajugunye, abasobanye ndabasobanura, aba bantu babona ko nta kizabavamo mbaremamo ikintu nabo bakavamo abandi bantu. Ndashimira Imana yaturemye bundi bushasha. Amagambo abantu batuvugagaho yataye agaciro. Ukuntu ababyeyi ba kera bari bazi gutukana, uzagwa ku gasi, uzapfa nabi nka nyogosenge, Yesu we, uzapfa ntacyo wimariye. None mureba abo turi bo. Mera nkaho wiyemeye kuri Satani, ugire ngo iyemere kuri Satani umubwire n'undi munsi. Kesha gontri veneta tirlele andosifa. Yesu ni inkoni yanjye gendera, yaramanye uwo Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi, kandi si ibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye, dushire buri munsi iyo twibutse iyo neza yaratwimanye uwo Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi, kandi si ibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye. Imana ibwira Dawidi ngo ninjye mubyeyi uri hejuru y'abandi babyeyi, njyewe ndonsa kandi ntabwo ncutsa. Akajambo karandyoheye we. Imana ironsa kandi ntabwo icutsa. Ni Imana idaharara ngo ihararukwe, ni Imana itagira agakungu, ni Imana itareba ikimenyane, itesha agaciro aho tuvuka, igaha agaciro aho tuzajya. Haleluya. Bwira Dawidi ngo humura, ndi Imana imara igikomere ngasigira umuntu icyomoro, nzakugirira neza. Dawidi ati ubwo mbibwiwe n'umubyeyi uruta ababyeyi ndabyemeye. Imana iramubwira ngo Dawidi uzaba umwami. Dawidi ati wari ugize neza ariko nta mashuri mfite. Imana iti ceceka, ntabwo ndeba ku mashuri, mpa agaciro ico umuntu azabaca. Ndashimira Imana ishigikira inyenyeri yacu mu gihe abandi bayirwanya. Herode warwanya inyenyeri yawe, ariko Imana ishigikira inyenyeri yawe. Ndafashijwe, ndafashijwe we. Herode arwanya inyenyeri, ariko Imana ishigikira. Irayihisha ba Herode. Imana ibwira Dawidi ati ahubwo uzaba umwami. Dawidi ati ubwo ni ikihe gihugu kidafite umwami kizemera utarize? Imana iti tega amatwi unyumve, iki wababariyemo ubuzamutse ugatera haleluya, iki wababariwemo, iki bakujugunye, iki bakwimye uburenganzira bwawe. Aha wambariye ibicocero, aha wabaye umushumba w'intama, niwo ugiye kubera umuyobozi. Dawidi ati none icyo igihugu cya Isiraheli ko kiyobowe n'umugabo witwa Sahuri. Imana iti nta makuru ufite, nje kuguha amakuru. Iyo uganiriye n'Imana umenya ibizaba kandi bitaraba. Ujye ukunda kuganira n'Imana. Twibaza ariko barahebye, hahirwa uwacaniwe n'Imana. Murekeraho. Toshkelelai. Trizinen. Kopi trizinas. Ndimo numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo ije guha amahoro abo isi yayambuye. Wari uriho, wari uri hano n'abandi badukurikiye. Imana itanze amahoro ku bantu isi imaze igihe yambura amahoro. Kandi kinejeje, Imana iduhaye ibyatugirira umumaro kuruta ibyo dukeneye. Aba bantu ko batanyumvise bagirende. Iduhaye ibyatugirira umumaro kuruta ibyo ukeneye. Imana ibwira Dawidi iti nzanywe no kuguha amakuru arega. Sawuli namaze kumuca ku ngoma. Buriya Sawuli ngo hari ibyaha bitatu yakoze, mutananiwe nabibabwira. Murananiwe? Icya mbere, Sawuli Imana yamutumye kuja kurimbura, arangije ntiyarimbura abanzi ahubwo arabarokora. Icya kabiri, Sawuli yagiye kuraguza kandi ari ikizira mu Bisiraheli. Abisiraheli bafite Imana ivuga igakora, Elahoseidina, Imana itaba mu mazu ahubwo Imana iba muri twe. Babwira icyaha cya gatatu yakoze, yagiye gutamba kandi atari umutambyi, yagiye kwiyita icyo atari. Hanyuma Imana ibwira Dawidi ayo makuru, iramubwira iti ubu namaze kumuca ku ngoma n'ikimenyimenyi, ugiye gukora mu gihe cye, uzakora no mu gihe cyawe. Yabaye mutananiwe mba mbahanuriye ubuhanuzi buryoshye. Iyo wubasha Imana ukora mu gihe cy'umwanzi wawe, ugakora no mu gihe cyawe. Abanyumvise haleluya. Ukora mu gihe cy'umwanzi, ugakora no mu gihe. Ikimenyetso cy'ibyo mbabwiye, Dawidi yishe Goliyati Sawuli akiri ku ngoma. Dawidi bamuririmbira indirimbo, umushumba yabivuze neza ko abagore ngo bagira menshi, ariko Imana inaradukunda rata, iradukunda kandi tunakwiye kugira menshi kuko twebwe nta ngoto tugira. Naho barata bayabika muri aka kantu. Yewe. Banza murangurira ibombo ryo ku gati. None rata ariko mana, abagore ngo bamenye ibibaye baravuga bati ibindi twabyihanganira nubwo tutarepese, nubwo tutarepese tugiye kurepeteraho. Ngo bahita baririmba bati Sawuli yarabeshaga, burya we ntabwo ari intwari, intwari ni Dawidi, Dawidi yishe, naho Sawuli yishe iki? Yewe muri aho. Noneho rata murebe hano, Imana ibwira Dawidi ngo iki gihugu rero nicyo nzaguheramo butwari. Dawidi abika ayo mabanga mu mutima. Imana yo kabyara umunsi umwe ngo isanga umugabo witwa Samweli, iramubwira ngo rekera aho kuririra Sawuli, namaze kwibonera umwami, nabonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Umuntu uri mu ishyamba Imana ibona afite umutima. Si ubwo urongera kugira ubwoba? Ntabwo ubukode bukuraho ijwi ry'Imana, ni ukuri kw'Imana. Kuba uri umushomeri ntibivuze ko itaravugana nawe, ije kuvugana nawe ngo iguhaye akazi. Ntibura inzira Imana, ye ntibura inzira Imana, ye nubwo byagucanga, ye ntibura inzira Imana, ye ntibura inzira Imana. Murekeraho. Banza amasaha agiye. Noneho rero hedakoshwe famu pae titikasolema les dine. Ndimo ndi kubona abamarayika bari guharura inzira. Hari inzira za benshi zari zifunze. Mureke mpanure, mureke mpanure. Uyu mwaka Imana itanze abana, abantu turi kumwe mu iteraniro n'abadukurikiye, Imana itanze abana. Humura ntabwo ariko bizaba mu bategereza Uwiteka. Nta n'umwe uzakorwa ngo cokora keretse abava mu masezerano. Hanyuma Dawidi yibereye mu ishyamba, Imana ibonekera Samweli iramubwira ngo rekera kuririra Sawuli namaze kumugaya, ahubwo fata ihembe ungire kwa Yesayi Betelehemu, niboneye umwami mu bahungu be. Samweli atariko se wowe Mana, ubu Sawuli nabimenye ko ari njyewe wagiye kwimika undi mwa atarapfa. Imana iti mfite ubundi buryo, genda ufate n'inyana abo murahura urababwira ko ugiye gutamba. Ako kanya Imana imutegeka gukoresha ikinyoma gitagatifu. Aba bantu manza bananiwe. Ikinyoma gitagatifu na mwene wacu Rahaba aherutse kugikoresha. Baramubwira bati niko Raha, ko twabonye abatasi binjira kamera z'i Yeriko. Yeriko habaga kamera zireba ibyinjira n'ibisohoka. Kamera z'i Yeriko ko zitwereka ko hinjiye abatasi kandi ko binjiye mu wawe. Rahaba ati yewe uzi ko kamera zanyu ari impatari? Nibyo koko binjiye, ariko ikimbabaje nuko kamera zanyu zireba ibyinjiye ntizibone ibisohoka. Ndagatwika Bibiliya y'Imana, ndagaceza umutwe, zireba ibyinjira gusa ibisohoka yo ndababaye disi. Kubera iki zitabonye ukuntu basohotse? Abakoresheje ikinyoma gitaga. Muraho, muraho neza. N'uwitwa Dawidi yagikoresheje ageze mu Bafilisitiya, bamugose bagiye kumwica, Bari kuba bati uyu si we wishe igihanda cyacu cyitwa Goliyati, intwari yacu. Hanyuma ngo bamuta hagati. Dawidi Imana iramubwira ngo isarishe, ihindura umusazi. Dawidi ati ko nta mvirope y'ibisazi nagendanye, sinzi ukuntu ngo yiyarangije gakeya arinyeganyeza, ngo agiye kumva yumva Imana imutije intwaro zitwa ibikonda. Aba bantu ntibanyumvise. Imana ifite ingabo yohereza intwaro zitwa ibikonda. Akishi ati nabatumye Dawidi, ntabwo nabatumye umusazi. Abandi bati ko turi kubona amatwara ya Dawidi ra, uri kubona uyu musatsi atari uwa Dawidi. Akishi ati ngenzi Dawidi ari kwica Goliyati, uyu ntabwo ari we. Wahita avuga ati munkurike igisazi imbere. Dawidi baramushoreye, ageze hirya bayigiriye mu buvumo bwitwa Adulamu. Niho yahise yandika zaburi ivuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Abanyumvise haleluya. Hanyuma rero Samweli araje, abahuye nabo bakamubwira bati ugiye ati ngiye gutamba hano hirya. Ageze kwa Yesaya aramubwira ati Imana yabonye umwami mu bahungu bawe. Yesaya ati Imana yarebye koko, barimo nanjye namaze kubimika. Mfite uwitwa Eliyabu, ni muremure cyane, anaresha na Sahuri. Sahuri ngo yari muremure kuko yabaga ahagaze ngo ari kuyobora inama, abantu bose akabareba mu gihorihori. Hanyuma rero Yesaya ati ndabafite, mfite uwitwa Shama, Aminadabu, Eliyabu. Samweli ati batumeho. Baza nabo bazi ngo umwe ati ntiwibeshe ninjye, undi ati nanjye ninjye, kandi nta makuru. Uwitwa Eliyabu aratambuka, we yari agiye gutuma Samweli anavangirwa. Bahanuzi bagenzi banjye nimuhumure, na mwene wacu Samweli aherutse kujya kuvangirwa, ariko Imana ibana nawe. Noneho rero Samweli agiye kuzamura ihembe, Imana amubwira ngo sindeba nk'abantu, uwo namugaye. Bazana uwitwa Aminadabu, Eliya. Bibiliya iravuga ngo abahungu ba Yesayi bose uko ari barindwi. Samweli ati niko nta wundi ugira? Yesaya ati, ndetse abahanga bavuga ko umugore wa Yesayi yamukubise urwara, baramubwira ati kakandi twohereje mu ishyamba, nako uwagerageza amahirwe yako umugore we w'isezerano, kuri ko n'abacu barangiye abanjye bo mu nda, wapfa gukubitaho kakandi. Yesaya ati karahari ariko karagiye intama. Ntabwo bari bamubajije ibyo kuragira, yarageretseho kumufeka cyangwa se kumunenga. Ariko reka nkubwire, twebwe iyo turi mu butayu si twe twisobanura, nta mwanya wo kwisobanura tubona, ahubwo ababigizemo uruhare bakwiye no kubisobanura. Samweli yahise avuga ngo mugende mumuzane. Shama ariko ntabwo uzi uwo ari we, ako bohereje nta telefone gafite, akana ubusi kariho katarapfuye. Eliyabu ati twebwe ntiragira kutugaya ngo kwimena ibi biryo mwazane twirire, twebwe twisubiriye ku kazi, ntabwo turategereza ko bohereje Shama. Eliyabu ati uvuze ukuri, ntabwo batwima ibiryo ngo nuko dutegereje akana kagiye mu ishyamba tutazi niba kariho. Shama tuzi ko ari byo koko. Samweli abagiye mu mwuka ati vurema donko ndibaza uva ati iravuze ngo ntimurye kandi ntimunywe, umwami ataraboneka. Yesaya yahise ababwira tumva rero imbaraga z'inzara nazo zitereyemo, dushireho umwete tujye kumushaka. Iyo abaye mutananiwe muba munyikiririje haleluya. Bagiye kumushaka. Dawidi gusenga, yibitseho amakuru. Weho umwanya wose ushyire mu gusenga, bakurwanya usenge, bakuvuga usenge, baguhiga usenge. Iyo usenze uba uri guhunika. Kangasubiremo, iyo usenze uba uri guhunika. Kangasubiremo, iyo usenze uba uri guhunika. Amasengesho arahunikika, amasengesho arabikika. Njyewe nahuye n'ikigeragezo cy'inzara. Tumaze amezi 4 dushatse njye n'umugabo, inzara iradukubita. Umunsi wa mbere turabura, uwa kabiri, uwa gatatu. Ku munsi wa kane umutware arambwira ati niko sheri, hajya Imana yavuganye nawe ngo iki siho ntabwo mwavuganye. Ati ni wowe wavuganye nawe nayo cyane. Nawe nti reka nje kuyibaza. Nikubise mu cyumba cy'amasengesho, irambwira ngo humura urarya. Ngira ngo nako kanya. Naho Imana ivuga ku itangiriro, ikavuga no kwiherezo hagati, ikahagira ibanga. Ariko nubwo itahavuga, naho irahakora. Ubundi Imana ivuga bike igakora byinshi. Ntabwo unyumvise? Ivuga bike igakora byinshi. Gukora kw'Imana kuruta kuvuga. Hari n'ibyo ikora itarabivuze. Ndatanza mu rugo mbwira umutware nti Imana iravuze ngo turarya. Umutware ati ngewe imbaraga zirabuze reka nje kwiryamira. Ngewe mba nihagazeho ndavuga nti ngenda cyakomeye. Sinzi ukuntu nahagaze mu muryango, ndebye mu zuba mbona abazungu bari guceza. Naho ntabwo ari abazungu ahubwo ni isereri. Ndagenda nanjye ndaryama. Iryo joro ryo ryatubereye ribi, twaraye turi kubara inyenyeri budukeraho. Mu gitondo kare kare ngiye kumva numva umuntu arakomanze. Nabaga ndi mu cyumba nahengereza nkarebana n'umuntu uri hanze. Ariko Mana ntakura Imana itakura umuntu. Nubona ko nibagiwe Yesu uzanyibutse bya byuya byawe wabize kubwanjye, kubwanjye. Niba hari umuntu wakubiswe n'ubuzima, Nyirapasika ndimo, ariko ndashimira Imana ko ubugingo yabuhagazeho. Ndagenda wa muntu ndamusuhuza, arambwira ati ubuzima murimo ndabuzi, ariko nanjye nta kintu mfite cyo kora, nkuzaniye ubugari. Abumpereza muri amvirope ibiro 2. Naragiye cana vuba vuba, nta mbabura nagiraga, ntumbaza iby'imbabura. Nagiye gutasha ikinyarwanda kiri kumvikana, gusenya, kamvuga ikinyakigali. Ndagenshaka udukwi ndaje ndacana vuba vuba. Umutware kuva mu buriri byamunaniye, nanjye mba ndatetse, amazi abarabize, mfashe ubugari ndatetse. Ubugari buhiye nshaka isosi, n'isosi ndayibura. Ndavuga ni nta mpamvu. Mfata amazi ndayateka arabira, nyahindura isose nyashira mu isorori. Ndagenda ubugari mbushira ku iparato, ndagenda mbyutsa umutware ndishe ndibyuka nahishije. Yabyukanye morali, ariko madamu uri umunyabwenge, aka kanya ibyo kurya birabonetse. Ntibirabonetse. Namuhereje amazi arakaraba, amaze gukaraba yihutiye kuja gupfundura isorori kuko ubugari bwari buri kugaragara. Apfunda ati aya mazi nayo nayo turakaraba. Nti oya, nti ni isosi. Ati ngwiki, nti ni isupu. Ati turayijya gute? Nti gucyo nyine. Yakozemo rimwe, ati ko ndi kumva biri kunanira. Ntirekeraho kojora teta. Abakozemo kabiri, ubwa gatatu ati ndi kumva binaniye. Ngewe ubugari narabumiraguye n'amazi ndayagotomera. Abamama mwebwe murabyumva vuba, nari ntwite mfite inda y'amezi 4. Umutware asubira mu buriri, nanjye ndicara bwije, mba mfashe andi mazi nteka ubugari, ndongera nteka andi, ngo ubwo ni isosi. Ndangije ndagenda ndamubyutsa. Abagabo ni abana beza rero, bwo yari yagize ngo nashatse dodo. Ushobora kumbwira uti mu cyaro wabuze na dodo, umuntu uzavamo umuti wo kuvugutirwa abandi bagakira, Imana imutinza mu butayu. Iyo dodo ziboneka sumba ndi kubabwira iki? Imana inyuza umuntu mu bikomeye kuko ibizamukoresha ibikomeye. Ibibazo ufite uyu munsi nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza. Ingorane ufite nibwo buhamya. Hanyuma naragiye ndateka vuba vuba, ndangije ndagenda ndamubyutsa, araza aba arapfunduye, ati nani y'amazi? Bati ntabwo ari amazi ni isosi. Ati turarya ngo ntigucyo nyine. Abakojejemo ngiye kubona noneho amarira aramanutse, kumira biramunaniye. Ni ubwa mbere nari mbonye amarira ye. Nahise mpaguruka ndavuga ni Imana warambeshe, uwakugira twe wowe ubu bugari n'amazi wabirya. Imana iraceceka, ndavuga nti nta mpamvu yo kongera kukubaza, reka mbwire Yesu niwe waducunguye. Ndavuga nti Yesu wowe naswo n'umwuka wera, ubu bugari ndabubazanira ku musozi, namaze kumenya ko mutari mu rugo rwanjye. Numvaga bari kuvuga ngo hari umusozi witwa Ndabirambiwe, byandaye ku mutima sinabwira umugabo. Nabyutse saa 9 nkora urugendo rw'amasaha 4.5 twite, ndagenda ngera ku musozi mfite akajerekani, umwuko n'ikibiriti n'agasafuriya n'ifu. Nageze ku musozi mpasanga iteraniro rinini, ndavuga nti barasinda sengana nabo barasubijwe. Iyo uri mu bibazo wibwira ngo ni wowe gusa. Ndagenda ndiherera nti Yesu nta mikino, nabasanze ku musozi wowe naswo n'umwuka wera. Ubu bugari ngiye kubateka mwebwe nta n'amazi ndabatekera, hoshi amina. Ubugari narabutetse ndi kwitonganya buhiye, karandi Yesu mwebwe nta n'isosi mu burumange. Narategereje Yesu ndamubura, umuyaga wahuwa nkibwira ngo ni Imana ije. Hanyuma ndarira, Uwiteka ndanezezwa no kubabaza umuntu, no kumutera agahinda, no kumukoza isoni. Naho yababaza umuntu amugirira ibambe, Uwiteka ntareka undi Uwiteka. Nyura mu misozi, nyura mu mataba, nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe. Mana wadutabaraga mu minsi ya kera, murinzi wemenyesha igihe iwacu se nimuhero, ati ijoro ryijimye cyane buraca, umenye ibyo bimenyetso bigaragaza kuza kwe, kandi byaremwe uko bingana byiteze impanda. Nategereje Yesu ngira ngo araza n'amaguru mubone, muyaga wahuha nkagira ngo ni Imana ije, ariko mu mwanya muto ngiye kubona mbona umugabo usanzwe. Ntabwo uzabona Imana ije hano. Yambaye supuresi. Imana igaragarira mu mukozi wayo, Imana igaragarira mu wo yatumye. Ndakanwa k'Imana. Umuntu wese uzaguhagarara imbere uzamenye ko ari akanwa k'Imana. Ujye wubaha umuntu uhagaze imbere yawe, ni Imana ibimwohereje. Ntabwo Imana izaza ngo yicare mwa ziriya ntebe, izicara mu mushumba. Araza aransuhuza, arambwira ngo mada, Imana irambwiye ngo ubugari wayitekeye ninze mburye. Nagize ubwoba, uzi ko twitotomba Imana itari yaza. Nahise ntiye ati irambwiye ngo ubugari wayitekeye buzane mburye. Nwese niweho Mana? Ati ndi umukozi wayo. Ubugari narabumuhaye, agasafuriya naragakomba. Ubugari watekeye Imana ngo buryohewe. Ati nta bundi, nti bwari ubwo gusa. Ati ahubwo ndagenda. None kugiye? Ati Imana irambwiye ngo nguhe kino gikapu. Nafashe igikapu gifunguye nsangamo ibitenge bibiri. Ndavuga nti ntago nasabye Imana ibitenge. Numva ijwi rimbwiye ngo kora mu mufuka w'imbere urasangamo ibyo nakubikiye. Nakoze mu mufuka w'imbere, nasanzemo amafaranga 60,000. Navuze indimi nka 50 ndi utereze kerevize zazeko amina amina. Numva ijwi rimbwiye, numva ijwi rimbwiye ngo mwana wa ntikarame, iryo ni itangiriro ryo kurya, uzarya kandi uzagaburira n'abandi. Kagasura dufite ni Yesu, murekeraho. Mana wangiriye neza, Mana nanjye ndagushima. Ntabwo wandemanya amahembe cyangwa undemana umurizo, wandemye mu ishusho yawe, Mana reka ngucinyire akadiho. Ndatega amatwi ngushimire. Umva, twageze mu gakiza kawe, twasanze ari cyo kigo nderabuzima, murekeraho. Yewe mureke dusoze. Noneho rero baje gushaka Dawidi, sinzi ukuntu bamubonye, ariko Mana kandi mu ishyamba Imana yari yarabanye koko na Dawidi, ashwanyaguza intare yica idubu. Reka nkubwire, kora mugenzi we mu kiganza mbahanurire, mumbwirire ngo humura, ntabwo uzapfa mbere yo gupfa. Hanyuma rero sinzi ukuntu bari bari kwiruka bari gushakisha, umwe ati nguriya, uriya niwe, uriya niwe. Ati ko yabaye mukuru. Baraje baramubwira bati rekeraho gusenga. Dawidi ati ntawambuza gusenga. Batigira vuba uze tugende uje guseba. Dawidi ati ntawuseba yarasenze. Baramubwira bati iryo vogonyo ufite nuko utazi umugabo uri hariya iwacu, twese yadusuzuguye. Dawidi ati n'ubundi iyi Imana ibasuzuguye mwese, hera sope gaigena, uwisuzuguye ntawamwubaha. Bati wowe nuko utari kubona ukuntu ameze. Dawidi ati pfa kubinyemera, nawe irahita imunyemeza. Iyi kwemera ikwemeza abandi. Tera haleluya. Uwo wahaye ijambo Mana, uwo wahaye ijambo Mana we ararigira. Umugabo wahaye ijambo Mana, umugabo wahaye ijambo Mana, uwo wahaye ijambo Mana we ararigira. Koma amashyi turebe, koma amashyi. Murekeraho. Babwira Dawidi bati hubwo ngwino mbanze mbaza Imana. Dawidi arabwira Imana ati rata ngende. Imana iti genda, abo uri kubona ngiye kukwimikira mu maso yabo. Dawidi agendana amakuru. Impamvu utari waba uko abanzi bashaka ni uko ugendana amakuru. Impamvu crelaso très d'état utari waba uko abanzi bashaka ni uko ubitsa amakuru muri wowe. Baramushoreye ngo agere hafi y'urugo. Samweli ati ko ndi kumva ngurumana. Yesaya ati bawitonze ni agashumba. Dawidi ngo ahinguke mu nzu. Samweli yumva ijwi rimubwiye ngo uwo. Ntabwo Imana igira amagambo menshi, ahubwo igira ibikorwa byinshi. Aba bantu uko batanyumvise ndabagira nte? Ntabwo igira amagambo menshi, ahubwo igira ibikorwa byinshi. Samweli yumva ijwi riramubwiye ngo ngaho zamura ihembe. Samweli ngo abazamuye ihembe amusutseho amavuta. Bibiliya bivuga neza, iravuga ngo nuko amwimikira imbere y'abakuru be. Ntabwo bizabera kure, ahubwo aho muri karitsiye naho nga aho hafi aho ngewe aho nari nkodesheje i Musanze ni naho habaye iwanjye. Nzagaruka nze kubibabwira ukuntu ni mu murozi Amina. Izo zari ingingo z'ingenzi. Amakuru arambuye ni 7:45. Uzi ko ndagaruka vuba. Noneho rero Dawidi ako kanya amazina yarahindutse, baratangiye bati nyakubahwa, ba nyakubahwa, dore ngaya ariya meza. Banya ni bangahe? Kuko ako kanya amavuta yivanze n'amase bibyara ubwami. Ako kantu kandike. Noneho rero Dawidi baramubwira ati ni mwebwe muratubanziriza rwose. Dawidi abaraje nyine, ntabwo abanje kuja gukaraba, abakoze ku gisorori cya mbere ati iki kiri mwiki, mu gupfundura abona harimo inkoko. Abarumye bati musigaye murya inkoko si? Abasubije mati ikumva ntagishaka. Abakoze mu makaroni ati bibiyoka ravuye mu ishyamba. Bati ntabwo ari inzoka ni amakaroni. Abageze ku muceri ati ibi bimeze nk'impungurezi. Bati ariko rero nawe uri gutoba ibiryo. Ahita ababwira ngo sindi gutoba ibiryo, ahubwo intunganyirije ameza. Arandika aravuga ngo antunganyiriza ameza mu maso y'abanzi. Amubwiye bataka kanya uvuye mu ishyamba none uri kutwirataho. Ndavuga ati asubiza intege mu bugingo. Avuga ati ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi ze bizanyomaho. Uwo wanyuze mw'ubwo buzima, urugamba rwarakomeje, ariko igihe kiragera Imana ihagarara ku ijambo yavuze, imuhuza n'isezerano bumwami. Amaze ku ngoma imyaka 2 yibuka amateka. Niba ushaka gukomera uje uhora wibuka amateka. Ntuzibagirwe ya bodaboda wambaraga yaratobotse. Ujye ureba izo wambaye ubwira Imana ngo ni ukubera wowe. Ntuzibagirwe imvura yakunyagiye. Iyo wibuka amateka ntabwo wica amategeko. Ageze ku ngoma amaze imyaka 2 aravuga ngo mbere yuko nirata nkwiye kurata Uwangiza uyu nguyu ndiwe. Aravuga ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi. Ntuzigere uha amaso yawe ibitotsi. Kora mu gihe abandi basinziriye, igihe abandi bari kujarajara, wowe fata icyemezo. Nta muntu ukorera Imana asinziriye, abayikorera bakwiye kuba maso. Iyo uri maso wirinda abasambanyi, iyo uri maso ntiwinjira mu iroji. Ndafashijwe. Imana igukuye mureke dusoze. Aravuga ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi. Iyo umuntu asinziriye yica byinshi, ariko yuri maso ntabwo usitara aho utakagombye gusitara. Uracuranga abandi basibye, ubyinira Imana abandi batakibishaka, uvuga ubutumwa udaciye amafaranga. Umuntu uri maso kedano shobedais akora ibyananiye abandi. Aravuga ngo sinzaha amaso yanjye ibitotsi. Gute se ntarabonera Imana yanjye ahantu? Ntuzigere usinzira. Reka abajya gusambana basambane, mureke twebwe duhagarare ku kuri, tubwire Imana ngo ntuzicuza kuba waratugize abangaba turibo. Reka abandi banywe urumogi, tubwire Imana ngo Mana twebwe akanwa kacu kazakuvuga neza. Sinzaha amaso yanjye ibitotsi. Reka kuba inka ya segiteri ngo abagore bose bagutegereze kuri sheri wabo. Selonati bamaso wubaka urugo rwawe. Reka kuba umugore w'abagabo 10 bamaso wubaka urugo rwawe, ushingiye ko Imana yaruguhaye abarozi batabishaka. Dawidi aravuga ngo ubu bwami buvuye mu maboko y'Imana, sinzaha amaso yanjye ibitotsi ntarabonera Imana yanjye ahantu, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira ntarabonera Imana ya Yakobo ubuturo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mureke duhaguruke tubwire Imana ngo ntabwo tuzaha amaso yacu ibitotsi. Aho tugeze ni wowe, aho tugeze ni hehe we, oh tugeze ni hehe we, nawe ubwawe.